Harabaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma, kera habayeho. Kera habayeho bakame n'impyisi, kera habayeho. Ubu tugiye kurebera hamwe umugani. Turatangira dutya: Umutwe w'umugani: Bakame n'impyisi y'ubwenge buke. Kera habayeho bakame, akanyamaswa gato ariko gafite ubwenge bwinshi cyane. Hari n'impyisi nini kandi ikomeye ariko idafite ubwenge buhagije. Umunsi umwe impyisi yari ishonje cyane ibona bakame iravuga iti: "Uyu munsi ndakurya." Bakame ntiyatinye ahubwo aramwenyura ati: "Nibyo koko, ariko reka tubanze dukore ikizamini cy'ubwenge. Utsinze ararya undi." Impyisi irabyemera kuko yibwiraga ko ifite imbaraga zihagije, hanyuma iratwenga iraseka. Ati: "Dutege baka, ndakurya uyu munsi." Bakame atangira guca amayeri menshi. Bakame ajyana impyisi ku iriba ririmo amazi, arabwira ati: "Reba hasi urebe undi mupfumu ushaka kukurwanya." Impyisi irebye mu mazi ibona ishusho yayo, yibwira ko ari indi nyamaswa, irasakuza nayo ishusho igasakuza. Kubera uburakari bwinshi impyisi irasimbuka, igana mu mazi ngo irwane, ihita igwamo. Yooo! Ya mpyisi yahise igwamo pole! Iherezo ry'umugani: Bakame ahita agenda aseka, aseka ati: "Ohooo!" Ararokoka, impyisi isigaye yicuza kubera ubujiji bwayo. Inyigisho iri muri uno mugani: ubwenge buruta imbaraga. Niyo waba ukomeye udafite ubwenge ushobora gutsindwa n'ufite amayeri. Sinjye wahera hahera umugani. Kora subscribe na like tujye tubana buri munsi. Akanya ni akandi gakuru gashyashya. Murakoze.